Nyangufi ahengera mu gicuku kinishye bose bamaze gusinzira. Abyuka buhoro, afata utugofero twa bakuru be n'ake, agenda yomboka no ku gitanda cya ba bakobwa ba Nyamuryabana. Abakuramo ya makamba ya zahabu maze ayasimbuza twa tugofero, arahindukira ya makamba ayatamiriza bakuru be, nawe yitamiriza irindi. Ibyo yabikoraga agira ngo Nyamuryabana naramuka aje gukora ishyano muri iryo joro, aze kwitiranya ba bakobwa be na ba bahungu. Nyangufi arangije araryama, asigara ategereje uko biza kugenda. Uko yabikenze reka bizabe byo koko. Byamaze kugera mu gicuku gishyira inkoko, Nyamuryabana arakanguka, atangira kwicuza icyatumye araranya umurimo yashoboraga gukora uwo munsi. Niko guhubuka ku buriri, afata cya gikota cye ati have njye gusura twa two ntazi. Kwica umwe umwe kandi byantinze. Ikiruta ni uko nabicira icyarimwe, ngahera ku wa mbere nkageza ku wa nyuma, nkatisha iyi nkota yanjye. Nuko aboneza mu cyumba cya ba bakobwa be, ariko akagenda abakabakaba hose kuko hatabonaga. Maze ahumira kuri ba bahungu uko bagasinziriye, uretse Nyangufi kubera ubwoba yari afite kuko yatekereza ko ikirura gishobora kubica. Nyamuryabana akorakoye ku mitwe yabo asanga hari ya makamba ya zahabu, niko kuvuga ati narindi kozi, yewe ejo naranyoye koko. Arakomeza ageze kuri ba bakobwa be, arabakorakora ku mitwe yabo, asanga bambaye utugofero twa ba bahungu, niko kwirya icyarati bwa busa ngubu hano, kandi nta wundi mwanya wo kubuhwanya utari uyu. Burya kuraranya umurimo washoboraga gukora uno munsi ni ubupfu. Utinda mu nturo ukahamburirwa. Cya nyakwihekura gikora uko umutima wacyo ukibwirije, ishyano kirarikora, cyadukira abakobwa bacyo kibaciramo kabiri icyarimwe, cyihekura gityo ngo ni bene muntu cyishe. Kubera uwo murimo kimaze gukora, gisubira ku buriri cyishimye cyane, kiraryama kirasinzira. Nyangufi yumvise ko cya kinyago gitangiye kugona, akangura abakuru be arababwira ati nimubyuke vuba duhunge mwokanyagwamwe, cyono nimwambare vuba maze munkurikire. Ubwo ariko bari bataramenya ibyabaye, nuko Nyangufi yabibatekereje bageze mu nzira bahunga. Basohoka buhoro buhoro, bageze ku rugo barasimbuka, bagenda biruka ijoro ryose batazi iyo bajya. Aho Nyamuryabana akangukiye, abwira umugore we ati byuka ujye kwambika bwabwo ntazi bw'ejo nimugoroba. Umugore atangazwa n'izo mbabazi z'uwo mugabo we aho yabereye, akeka ko amubwira kujya guha ba bana icyo bambara koko, naho aramubwira kujya kubabaga no gutunganya inyama kugira ngo abone uko aza kuziteka neza. Ubwo ahera ko arabyuka, ageze aho abakobwa be bari baryamye, akubitwa n'inkuba asanze intumbi zabo zigaramye mu muvu y'amaraso. Niko kuvugana agahinda kenshi n'umubabaro ati cyampeko cyo kagwa ku gasi, cyo nari nzi ko inda yacyo izagikoraho. Ako kanya ata umutwe asa n'ufashwe n'ibisazi, yikubita hasi, ubwo araraba amera nk'uwicaye rwose. Nyamuryabana aho asigaye aza gutekereza ati reka nanjye mbyuke njye gufasha umugore bitaza kumurushya bigafata igihe kirekire. Aho umugabo yari ashyize mu gaciro kuko bene iyo mirimo n'ubundi itagenewe umugore. Nuko aboneza muri cya cyumba ngo akubite amaso za ntumbi z'abakobwa be n'umugore wari urambaraye mu kiziba cy'amaraso, nawe arumirwa, ipfunwe riramwica, abura icyo avuga. Nuko yifata ku munwa ariyumvira. Bigeze aho aravuga ati naraye ndikoze, ubonye bya bikenya bitumye nikora mu nda, barabeshya kereka nihoreye, kandi si kera ni muri aka kanya. Ahera ko asukira umugore we amazi, akomeza gutaratamba ashaka uburyo yamuhembura. Abonye amaze kuzanzamuka aramubwira ati ndangira vuba aho za nkweto zanjye ziherereye, ba bagome batumye nihekura. Akaba agenze nka kilometero 30. Icyo akurikiye akagifata bidateye kabiri. Nuko akurikira ba bana yiruka cyane. Arenga imisozi asingira indi ataramenya akarere baherereyemo. Bigeze aho aza kubona inzira banyuzemo ubwo, ariko bakaba basigaje akanya gato ngo bagere iwabo. Ba bana bakebuka inyuma, babona cya gisimba cyiruka kibakurikiye. Cyirukaga gitera ibitambwe birebire, kigasimbuka imisozi n'imisozi. Mu kanya gato babona kimaze kubotsa igitutu. Sinzi uko Nyangufi yarabutswe isenga maze yicokamo na bakuru be. Nyamuryabana aza kugera kuri iyo senga amaze kunanirwa cyane kubera urugendo n'inzara nyinshi, kuko yari yavuye imuhira atariye. Nuko ayicara hejuru, ariko atazi ko ba bana barimo. Kubera umunaniro yari afite asinziriraho, ndetse aragona cyane. Ba bana bumvise umugono bagira ubwoba bwinshi, ndetse bibabera nk'igihe Nyamuryabana yari abari hejuru afashe rwa rukota rwe mu ntoki agiye kubasogota. Nyangufi ariko ntiyagira ubwoba, ahubwo asohoka buhoro muri rwa rutare agira ngo arebe icyo kintu, asanga ni cya kirura cyahasinziriye. Nuko asubira inyuma ubwo, maze abwira abakuru bati: "Cya kinyagwa nicyo cyasinziriye hano hejuru, none nimuhunge vuba mujye imuhira, dore ni hafi murigezayo. Njyewe munyihorere ndaza nyuma. Muntahirize ababyeyi, mubabwire ko nsigaye inyuma kandi ko nje aka kanya." Bakuru be bemera iyo nama, basohoka muri rya senga buhoro, biruka bajya imuhira. Bamaze kugenda, Nyangufi aromboka yegera Nyamuryabana, asingira cya gikota arakimududubiza, intumbi ayigarikaho. Nuko afata bya bikweto bya Muryabana, nubwo byari binini bwose bimuruta. Yamaze kubishyiramo uturenge twe, asanga ari inkweto zimukwiriye rwose, umuntu akaba yagira ngo niwe zakorewe. Uwambaraga izo nkweto wese yasangaga zihuje n'ibirenge bye, kandi yatambuka rimwe gusa akabagenza nka kilometero 30. Nuko umwana w'umuhungu aho gukomeza ajya iwabo, arakimirana aboneza iyo kwa Nyamuryabana. Agezeyo asanga muka Nyamuryabana iruhande rw'intumbi za ba bakobwa be, amarira yamushizemo. Niko kumubwira ati: "Ntabwo umugabo wawe musize mu mazi abira, nsize abajura bamaze kumufata, kandi barahiye ngo natabaha imari yose afite baramwica nta kabuza. Namuhingutseho bamaze kumufata, inkota bagiye kuyimutikura, nibwo andabutswe maze asaba imbabazi akanya gato, ababwira ko agiye kuntuma ibyo bashaka byose. Nuko ndamwegera maze arambwira ati: 'Genda umbwirire ab'iwanjye bakumpere zahabu yose nacuruzaga n'amafaranga yose babitse, kugira ngo mbashe kwigura, kandi ntibakuremo na rimwe, kuko nanone banyica ntabahaye umubare banciye.' Aranyihanangiriza cyane ati: 'Nawe uri umugabo, ukora uko ushoboye, kandi ntiriwe mvuga menshi, urareba nawe aho nsize ahangaha.' Niko kumpa izi nkweto ze ngo mbashe kukugeraho vuba, kandi utaza kunyita umubeshyi. Ubwo nanjye mpera ko nshyira nzira, dore amaguru n'aya.'" Umugore akuka umutima, maze atangira kwivugisha ati: "Iri ni ishyano mbonye, ngiye kubura intama n'ibyuma. Nabuze abana banjye, none n'umugabo wanjye ndamubuze." Nyangufi yari yihinduranyije rwose, kandi n'iyo atabigira uwo mugore ntiyari kumenya, ntiyari kumumenya, kuko igihe yabacumbikiraga hari nijoro cyane, ntiyashoboraga kumwitegereza neza. Nuko Mukanyamuryabana arundumura zahabu n'ibifaranga bitagira ingano aha Nyangufi. Nyamuryabana yari akize koko, maze umwana w'umuhungu abirunda mu isanduku, maze arikorera aboneza ajya iwabo. Umugore asigara yibwira ati: "Nibigende aho kubura umugabo wanjye nk'uko nabuze abana banjye amanzaganya." Nyangufi ahingutse iwabo baramwakira ibyishimo byinshi, nuko abashyikiriza umunyago yari atahanye. Icyumweru kizima ababyeyi na bakuru be bari mu minsi mikuru y'umunezero bari bafite. Nuko Nyangufi akiza umuryango waryo. Nyangufi yari azi ubwenge bwinshi, akamenya no guteganya cyane, kandi ntiyibagirwe no gushimira uwamugiriye neza. Yageze mu nzira. Ava mwa Nyamuryabana aratekereza ati: "Ibi bintu nibagiwe kwitura uriya muntu ineza n'ubuntu yangiriye, Imana yangaya rwose n'abantu bakanyita umuhemu." Nuko afata ya mafaranga ayacamo imigabane itatu, amwe ayabika ahantu hiherereye, andi ayagura amasambu abiri meza kandi manini, ayandi ayaha iwabo. Ibyo byose abikora ntawe ubimubwirije kandi nta n'umwe ubizi. Nyangufi rimwe na rimwe iwabo bakajya bamubura ntibamenye aho yagiye. Naho ari mu ya masambu arubakisha amazu, ari nako ahingisha imyaka y'amoko yose. Byose bimaze gutungana, ashaka inzoga ajya kureba Mukanyamuryabana. Agezeyo asanga yamerewe nabi cyane kubera umubabaro n'agahinda kenshi. Yari agize gupfusha urwa wenyine, agakubitiraho pfakarira muri iryo shyamba mu ikoraniro ry'inyamaswa z'amoko yose, asigaye atakigira kivurira. Yari asigaye yicuza icyatumye yemera gushaka mu nyamaswa, yifuza icyahamukura kikamugeza mu bantu. Nuko Nyangufi akihagera aramusuhuza, undi amusubizanya impuhwe zivanze n'agahinda, ariko ntiyamenye Nyangufi na gato. Yabaye akimubona aratekereza ati: "Ubanza uyu yaba uwo mu muryango wanjye waba wamenye ibyago nagize, none akaba aje kundeba." Byose bimubera urujijo kuko yari yaravuye iwabo akiri muto cyane. Ntibyatinda Nyangufi aza kumwibwira neza, nuko amutekerereza ibyamubayeho byose na bakuru be, ukuntu uwo mubyeyi yabagiriye neza akabacumbikira, n'ibyaje kuba byose aho umugabo we atahukiye, aza kugeza ku rupfu rw'umugabo we no ku bintu yari atunze. Ati: "Byose nabigiriye kugira ngo nihimure cya gisimba cya Nyamuryabana, mbone n'uburyo nzagukura mu nyamaswa zo muri iri shyamba maze nkagusubiza mu bantu." Nyangufi arakomeza ati: "Burya nabonye uko umerewe, nibuka na ya magambo cya gitindi cyakubwiraga gishaka kukurya, mbona ko amaherezo nawe kitazatuma ubaho, niko gukora uko nshoboye rwose kugira ngo ngukize." Nuko Nyangufi akomeza kumvisha uwo mugore ko kutaba mu bantu aribyo byamuteye kugira ibyago byose. Agiye kurangiza aramubwira ati: "None ikinzanye hano mubyeyi ni ukugusura nkagusaba imbabazi kuko ibyakubayeho byose ari njyewe byakomotseho, no kugushimira ineza yose watugiriye hamwe n'abakuru banjye. Nubwo ntashobora kukwibagiza umubabaro ufite, ngaruwe hano no kugira ngo nibura ngerageze nkwereke ko utari wenyine." Muri ako kanya amuhereza imyambaro ati: "Akira imyambaro myiza mubyeyi, ejo hatazagira ugukina ku mubyimba asanze utagira icyo wikinga." Nuko Mukanyamuryabana yakirana ubwuzu iyo myambaro, maze amara akanya yitegereza Nyangufi. Bwari ubwa mbere abona umugiraneza nk'uwo, kandi nta n'undi wari waraje aho kuva aho yagiriye ibyago byose. Ubwo Nyangufi yungamo ati: "Ikindi kikwereka ko utari wenyine ni uko ntari bugusige muri iri shyamba. Ndashaka kukujyana iwacu nkakwereka ababyeyi banjye, nkagusaba ko mwakwibanira maze ukava mu nyamaswa ukajya mu bantu." Umugore abanza gushidikanya, yibwira ati: "Uyu muntu waje ari simusiga, aho ntashaka kumbera nka mbere? Umva ko ari we wanyiciye umugabo agakubitiraho kuntwara imari yari kuzamfasha muri ako kaga. Mana yanjye, se nanjye arashaka kunyica?" Akomeza gutekereza yibaza ukuntu akwiye kubigenza. Ubwo ariko Nyangufi niko akomeza kumwingingira, amwumvisha ko nta kintu kindi ashaka kitari kuzamugirira akamaro. Aho bigeze umugore aza kwibaza, asanga nanone naguma muri iryo shyamba wenyine azarushaho kumererwa nabi. Niko kubwira Nyangufi ati: "Hogi tugende mwana wanjye, numpinduka uzankoze icyo ushaka, n'ubundi ntacyo nari nteze kwimarira." Nyangufi aramusubiza ati: "Humura ntacyo uzaba, sinarota umererwa nabi nkiriho, kandi ari wowe watumye dusimbuka urupfu." Nuko bafata inzira, Nyangufi ajya imbere, baragenda no kwa se. Ahageze abereka uwo mubyeyi wabagiriye akamaro katagereranywa. Arangije abwira nyina ati: "Uyu nguyu mugereranya nawe, maze icyo ngusaba ni uko mwazabana nk'inshuti nyanshuti, mukazatandukanywa n'urupfu gusa." Abwira na bakuru bati: "Uyu nguyu tuzakomeza kumwubaha nk'uko twubaha mama watubyaye." Ahera ko abwira ababyeyi be na Mukanyamuryabana ati: "Nimuze mbereke aho mukwiye kuba heza." Abajya imbere maze abereka ya masambu n'amazu yahingishijemo n'imyaka yose yahingishijemo, abaha na ya mafaranga yari yarabitse. Umuryango wa Nyangufi ujya mu isambu imwe, Mukanyamuryabana nawe ajya mu yindi. Nuko bose barishima cyane, baranezerwa kandi babana kivandimwe, n'Imana ibaha kumererwa neza. Umwanzi agucira akobo, Imana igucira akanzu. Inda nini yishe ukuze. Jya ubagarira yose, ntubuze irizera n'irizarumba. Ineza yiturwa indi.